usibye wowe wenyine wenyine wowe nta wundi muntu wabura mu buzima bwawe ngo ubuzima bwere gukomeza ahantu iyo hazamuka haba hanamanuka mu buryo bumwe cyangwa ubundi reka mbabwize ukuri niba uwo musozi uriho ubumva usa naho utararangira kugira ngo nawe ukire burundu bigufashe ujye wibuka yuko aho uri ubona hazamuka cyane muri macyo mva hakugwe kugira ngo hazamuke urwo rugendo rwaho bashe kurusoza si gitangaza kubera yuko nta nubwo umuntu yaremeye kugumana n'abantu bose kandi nta nubwo kubutumvishe kimwe n'umuntu ibintu mugatandukana ntabwo bivuze ko ariwe munyantege nke kuki satabawe ni wumva ko gukira bishoboka uzakira ni wumva ko gukira bidashoboka ntabwo uzigera ukira rwose kuko gukira ibikomere ni amahitamo bakunzi ba Give Hope TV turabasohoje tubifurije amahoro y'Imana tubifurije kumera neza tubifurije ibihe byiza byuzuye mu munezero amahoro y'Imana n'abaganze njya nkunda kuvuga ngo uko ibihe bisimburana ni nako ibyiza nibi bisimburana ku buzima bwa muntu niba utari mu bihe byiza wihangana utegereze umugenga w'ibihe ashobora kuzabihindura kandi bigakunda uyu munsi rero tugiye kuganira kandi kuganira ibintu byiza please wowe utarakoze subscribe ndakwinginze ngo uyikore kugira ngo tujye tubana kandi mfate n'uyu mwanya nshimire abantu bayikoze kuko mumaze kutwagura urugendo rw'ubuzima rubari buke buke cyangwa se buhoro buhoro ariko tukazagera aho twifuza kugera uwiteka nabagirire neza uyu munsi rero topic mbazaniye tujye kuganiraho mba ngira ngo mbabwire uko mbyumva namwe mumbwire uko mubyumva kubera yuko njyewe njyenyine nta kintu nkoze nta n'ikintu namara ariko dufatanije twagira icyo tumara shimire n'abantu bajya babasha kuduha comment z'uburyo hari ibyo twahindura uko twabigenza cyangwa se ibyo twavuze bakagira inama runaka babitwunguraho Imana ibahe umugisha uyu munsi rero nigeze kubabwira step enye zo gukira ibikomere ariko uyu munsi tujye kuvuga ku ya nyuma kwiga ku kwemera guhindura ubuzima kwemera guhindura page y'ubuzima kugira ngo noneho ubeho utaba utari imbata yahandi hawe hashize uyu munsi rero tugiye kuganira kuri iyo ngingo kugira ngo tuyunguraneho ibitekerezo ese wowe niba warabashe gukira igikomere wadusangiza uko byagenze ese niba waremeye kwimuka ukava ahantu hamwe ukajya kuba handi mu buryo bw'amarangamutima n'uburyo bugaragara harimo abemera kwimuka bakava ahantu runaka lokasiyo runaka yaratuyeho akemera kimuka akajya handi kubera kugira ngo ahunge bya bindi runaka yahoraga abona bishobora kuba byamukomeretse narimvuze ko hari abantu bemera noneho no kwimuka bakava hahandi bari basanzwe bari handi bari batuye umuntu akemera akahava akagenda ariko burya akenshi abanyarwanda baravuga ngo umuntu asiga ikimwirukaho ariko ntasiga ikimwirukankamo ikimurimo ushobora kwemera guhinduka cyase kwimuka ukava aho wari uri ukajya ahandi ariko bya bindi byawe ubu bijyanye ntabwo ubu bisize bivuze ngo kwimuka kwa nyako no kwimuka kuva kuri step imwe yo gucira igikomere ariko ukagenda uri muzima wese aravuga ngo wimutse mu buryo bw'ahantu runaka wimutse uva hano ujya handi oya biba byiziye wimutse ugatangira kubaho ubuzima bushya butarimo ibikomere butarimo ba bantu runaka wumvaga bagukomerekereje umutima wumva batumye ubuzima bwawe butagenda neza butarimo wa muntu wakubwiraga yuko n'ubu utari mu buzima bwe buzaba ari ubusa nshuti zanjye nyakunda kuvuga ngo tujye tugerageza no kuvuga ibyiza kandi birimo n'ubwenge bisanzwe iyo ubwiye umuntu ngo ubuzima bwe ntibuzabaho ataburimo nta muntu n'umwe ujya ubura mu buzima bw'undi ngo bureke kugenda nyine ngo bureke gukomeza nshuti yanjye ni kuvuga ngo usibye wowe wenyine wenyine wowe nta wundi muntu wabura mu buzima bwawe ngo ubuzima bwere gukomeza bivuze ngo uko umuntu ari uko umuntu agaragara bigusaba kwibaka kugira ngo urabizi ni wowe wenyine wibuze ubwo nyine urapfa kubera yuko ni wowe wenyine w'umumaro muri ubwo buzima biba byiza yuko abandi baza kuza kukubaka baza kuza kukwitaho kukubwira amagambo meza kugukunda no kuguhumuriza wowe ubwawe wabanje kubyikorera biragufasha rero hari akantu nkunda
ahantu iyo hazamuka haba hanamanuka mu buryo bumwe cyangwa ubundi reka mbabwize ukuri niba uwo musozi uriho ubumva usa naho utararangira kugira ngo nawe ukire burundu bigufashe ujye wibuka yuko aho uri ubona hazamuka cyane muri make umva hakugwe kugira ngo hazamuke urugo rugendo rwaho bashe kurusoza wibuke yuko hanamanuka ibi bizagufasha iki bizagufasha kumva yuko ubuzima uko bwagenda kose uko bwa bugaragara kose burakomeza burakomeza kubera yuko nyiri umugenga w'ibi nyiri bihe imana yonyine itaravuga ngo nshyize iherezo ku buzima bwawe uko byagenda kose ubuzima bwawe burakomeza niwimuka rero ntuzimukane bikomere niwimuka hari urugero nayingize ngo tuvugeho tuvuge n'urugero nko ku bantu bakundana ugashwana n'umuntu mugatandukana mu buryo bukomeye cyangwa se bubabaje mu buryo utexpectingaga yuko uwo muntu yava mu buzima bwawe warangiza ugatangira ukavuga ati nabigenza nte kugira ngo ni kuremo igikomere uyu muntu yanteye ugasanga utangiye kuvuga ngo reka mpite nshaka undi muntu dushaka guhita dukomezanya umubano dushaka guhita dukundana nshuti yanjye niba ari ukubigenjeje ntabwo wimutse wowe ngo ugende uri muzima n'ubundi wimukanye ibikomere kuko ubaye umeze nk'aho ugiye kwihimura kuri uwo muntu hanyuma urugendo rwo kwimuka rero iyo wimutse muri ubwo buryo buryo uba wihemukiye kuko ubugiye ubujyanye ikintu nakita ko ari n'igikomere kibisi umeze nk'aho uri kwihimura kuri wa wundi ntabwo ubanje gufata umwanya ngo wikunde ufate umwanya utekereze ese ubundi koko ibi bintu uko bibaye njyewe nabihinduraho iki ese ndinde muri iyi kese nakoze iki ni njyewe nyirabayazana cyangwa ntabwo ari njyewe nyirabayazana ukabanza ukiga hari abo usanga rero n'ubundi bimukana imbaraga zo kugira ngo bahame bakurikira ba bantu ugasanga tuvuge n'urugero kuri WhatsApp uhororeba akiri online uhororeba udufoto ya postinze uhororeba utuntu runaka yakoze mbese uhororeba ko yatangiye urundi rukundo rushyashya muri make urarwaye n'ubundi ntabwo urakira bivuze ngo kwimuka kwiza no kubanza kwiha umwanya dufatiye nko kuri urwo rugero no kubanza kwiha umwanya ukabanza ugatekereza eske noneho ndi muntu uki kugira ngo ibyo nzakora nyuma yuko ntandukanye n'uriya muntu ibyo nzakora bizaba bimeze bite ese undi ni irihe somo nakuye mu kuba mu mubano wanjye nawe nyankunda kuvuga ngo umuntu nava mu buzima bwawe burya uzishime unezerwe umuntu nava mu buzima bwawe nubishobora uzagende wigurira akantu kubera yuko umuntu uguma mu buzima bwawe burya n'Imana ibabigizemo uruhare iyo umuntu rero avuye mu buzima bwawe nabwo ibabigizemo uruhare bwa ntago abakira umuntu umumaro mu buzima bwawe mu bihe bizaza aba yarabaye uw'umumaro mu bihe byabanje mu byo yamaze mu buzima bwawe ariko uwagiye buriya nta kintu aba kimaze mu buzima bwawe ahubwo asigara ari urugero rw'ibyiza cyangwa se bibi bivuze ngo rero aka kantu nayo navuze ngo tukaganiraho ko kwimuka urabanza ukareba ese ndinde ugiye kwimuka narakize by'ukuri ku buryo ngiye kwimuka ntabwo nzimukana ibintu nzajya ngenda njombesha bagenzi banjye ntabwo nzajya mbijombesha undi muntu tugiye gukundana ntabwo nzajya mbijombesha undi muntu tugiye kubana ubanze wumve neza niba uri muzima ese ko kuri muzima wo kuva ku kintu kimwe ukajya ku kindi cyangwa umeze nk'aho ugiye kwihimura kuri wa muntu wawe kugira ngo umwereke yuko nta birenze yari afite ntabwo yari umuntu ukaze abantu bameze batyo kuko nzi neza ko bibaho bazatubwire muri comment niba iyo bageze ahantu cyane cyane nenda dufata urugero nko mu rukundo yimutse kugira ngo yihimure kuri wa mushuti we batandukanye bazatubwire uko bigenda ntekereza ngira ngo mugenzi amukora nk'uko asagahita avuga ati nubwo nkoreye ikosa ariko ryo riremere kuruta irya wa wundi ibyo yankoreraga bivuze ngo usigara uri wa muntu uri gukompiyaringa abantu uyu n'uyu bameze gutya kanaka ntabwo yankoreraga ibi ngibi ntabwo mimi nubwo wenda atari mwiza bishamaje ariko byibura ntabwo yagiraga umujinya ungana nk'uwa kanaka afite uyu munsi bivuze ngo bigusaba kubanza wowe ubwe kwicara ukabapoze
ugafata umwanya ukitekerezaho ukabanza ukareba eske njyewe mfite uruhare rungana rute mu makosa yabaye, tuvuge niba ari amakosa cyangwa se niba umuntu wese agira impamvu zamutandukanya na mugenzi we. Si igitangaza kubera yuko nta nubwo umuntu yaremewe kugumana n'abantu bose, kandi nta nubwo kuba utumvishe kimwe n'umuntu ibintu mugatandukana ntabwo bivuze ko ari we munyantege nke. Kuki se atabawe? Kuki yaba atari wenda nyirabayazana? Kuki wenda yaba atari wananiwe kwihanganira cyangwa wananiwe kwihanganira imimerere yawe? Rero muri ubu buzima bisaba ngo niwemera guhindura uko ubuzima wari urimo. Ya step nayo navuze kwemera kwimuka kuva aho wari uri, kwemera gutangira ubundi buzima bushyashya, kwemera kubaho ubuzima budafite wa mubyeyi wawe watakaje, kwemera kubaho ubuzima budafite yashuti yawe magara watakaje, kwemera kubaho udafite wa mufiyanse wawe wumvaga ko asobanuye byose. Hari abantu muri ubu buzima bumva ko abantu basobanuye ibintu byose ku buzima bwabo, ariko mu by'ukuri nta muntu ufite igisobanuro cyo kuvuga ngo umuntu ni byose ku buzima bw'umuntu. Waba uw'umumaro mu gihe runaka cyangwa se wenda no mu gihe cyose, dufatira urugero nko ku babyeyi n'abana babo, abo ari umuntu w'umumaro. Sinzi ukuntu nabivuga kuko byo bikora mu buryo bw'amaraso, byo ni ibintu biba bikomeye, ariko burya niyo umwe avuye muri ubwo buzima akagenda ubuzima burakomeza. Ubuzima rero ni wowe ujye ubyumva gutyo, unabyakire gutyo, ndetse unabiha agaciro kugira ngo wowe ubwawe ujye ubanza wiyubake muri urwo rugendo rwo kugira ngo uve ku rwego rumwe ugende ahandi, wige kubaho ubuzima butarimo ba bantu bawe. Bizagufasha rero kugira ngo ubeho wumva wishimye unezerewe. Kandi nanone mbibutse yuko nubwo dukunda kuganira tukavuga ngo ibikomere birakira, nshuti zanjye habaho n'ibidakira, habaho ibikomere umuntu yiga kubana nabyo. Buriya nk'umubyeyi uve mu buzima bwawe ntacyamusimbura, umwana uve mu buzima bwawe ntasimburwa n'undi, undi aza ari unique, aza ari undi wundi ariko ntabwo aza ari wa wundi. Nyine bya bintu twumvaga ko bisobanuye byose mu buzima bwacu akenshi tubigumana nk'inkovu. Hari inshuti yanjye twigeze gukora deba ku kiganiro mperutse gukora ubushize, arambwira ati inshuti yanjye mimi ntago ibikomere bikira, ariko ndamubwira nti ibikomere birakira. Arambwira ati ibikomere ntibikira kuko iyo uhuye n'ikintu cyangwa se n'umuntu usa na wa wundi wagukomerekeje umutima usa naho ubyibutse. Ndamubwira rero impamvu tutabyemeranwa uvuze ko ibikomere bidakira. Gute bidakira kandi n'ubundi cyabaye igikomere? Igikomere kiba igikomere kuko cyabanje gusa naho ari nk'igisebe, niko nabivuga. Dufata urugero, umuntu yakoze akisida ntabwo kiragihita cyitwa igikomere, kirabanza kikaba igisebe. Nibyo yakomeretse ariko kiba igisebe. Noneho kugira ngo ukire cyangwa se mu nzira yo gukira kiruma, wenda baracyoza bakagipfuka kikuma, noneho kikaza kuba inkovu. Bivuze ngo igikomere n'ubundi niyo bigeze mu marangamutima kiba igikomere, ariko none igihe kikazagera kikaba inkovu. Iyo ubonye wa muntu, dufata urugero nko kuri akisida twari twavuze, ntabwo ya nkovu ufite ihita ihinduka igisebe kivirirana, ntabwo bibaho. Ahubwo ya nkovu yawe ikwibutsa icyabaye, ariko kwibuka ntabwo bisobanuye yuko icyo kintu cyahise kiba. Rero ntabwo nanjye mpakana yuko harimo ibintu biba bikomeye mu buzima bw'umuntu bidapfa gukira ahubwo mu buzima bwe bwose yiga kujya agendana nabyo, ukajya ubana nabyo. Nk'urugero nari navuze, nta gisimbura umubyeyi, nta gisimbura umuvandimwe, hari n'inshuti ziba ari inshuti z'akadasohoka nta kizisimbura. Ahubwo ubana nabyo, ukiga kumuvinga on kugira ngo uvuge uti nawe se ubundi niba yapfura bigenze ute, nawe uragendamo umukurikire? Ntabwo wamukurikira, ntabwo byakunda. Ahubwo bisaba ngo nawe ubwawe uvuge uti reka nemere kubaho, niba ari inshuti nshaka izindi nshuti zisimbura wa wundi, niba ari umubyeyi ku isi habaho abantu benshi batandukanye kandi beza, ushobora kubona abandi bantu bakubera ababyeyi nubwo batakubera abamaraso ariko bakaba bakubera ababyeyi. So rero nari ngize ngo tuganire ku kwimuka. Kwimuka kwa nyako ntabwo ari ukwimukana udusigisigi tw'ibyo wari ufite kuri ku muntu runaka, ku bantu runaka, cyangwa ku gikomere runaka wagize. Kwimuka kwiza, kwemera gutangira ubundi buzima, ni ugutangira bundi bushya butarimo
baba andi na bya bindi byagukomerekeje hanyuma kubikomere bituzi neza ko bishobora gukira rero biba byiza dutekereje mu gukira imbaraga nyinshi tukazishyira mu kuba watekereza gukira kuruta ibindi kubera yuko akenshi umuntu asa n'ibyabamo ibyo umuntu avuga kenshi mu buzima bwe nibyo usanga nyine nubundi aba mu buzima bwe bwa buri munsi bivuze ngo niwumva ko gukira bishoboka uzakira niwumva ko gukira bidashoboka ntabwo uzigera ukira rwose kuko gukira ibikomere ni amahitamo ntabwo ari ibintu biza ngo uvuge ngo uko umunsi wije n'undi ugacya ngo ubwo ndakize oya ni amahitamo kuko uko ubivuga niko bigenda bisa naho biba ubuzima bwawe bwa buri munsi murakoze n'icyo nengeze ngo tuganireho imana ibahe umugisha mukomeze mudusangize ibyiza namwe mubona twakora bikagira icyo bimarira sosiyete nyarwanda imana ibahe umugisha.